Uyu munsi ndagira ngo mbasangize Zaburi yamfashije mu bihe nashakaga gusenga ariko nkabura amagambo yo kuvuga. Mpita nsoma iyi ndirimbo ya Zaburi, nzamura iyi ndirimbo nk'isengesho kuri Yahwa. Uko ngiye kuyisoma ndagira ngo nawe mu ntekerezo zawe ufungure umutima wawe, amagambo meza ari muri iyi ndirimbo uyazamurire Yahwa agukiza umwanzi. Umwanzi mvuga ni ibitagaragara rimwe na rimwe duhura nabyo, ibiduca intege muri uru rugendo, ibituma tutizera, ndetse n'ibindi byose bidutandukanya n'urukundo rwa Yahwa. Rero uko ngiye kuyivuga iyi ndirimbo ya Zaburi, ndagira ngo ufungurire umutima wawe Yahwa akubere inkomezi, akubere umurinzi. Ni Zaburi ya 27. Zaburi ya Dawidi. Yahwa niwe mucyo wanjye n'agakiza kanjye, nzatinya nde? Yahwa niwe gihome gikingira ubugingo bwanjye, ninde uzampinza umushyitsi? Ubwo abanyabyaha bantereraga kumaraho, ari bo banzi banjye n'ababisha banjye, barasitaye baragwa. Naho ingabo zabambira amahema kuntera, umutima wanjye ntuzatinya. Naho intambara yambaho, no muri yo nzakomeza umutima. Icyo nsaba Yahwa ni kimwe, nicyo nzajya nshaka, ni ukuba mu nzu ya Yahwa iminsi yose nkiriho, nkareba ubwiza bwa Yahwa, nkitegereza urusengero rwe. Kuko ku munsi w'amakuba azandindisha kumpisha mu ihema rye, mu bwihisho bwo mu ihema rye niho azampisha, azanshyira hejuru ampagarike ku gitare. N'ubu umutwe wanjye uzashyirwa hejuru y'abanzi banjye bangose, ntambire ibitambo by'ibyishimo mu ihema rye, ndirimbe, ni koko nzaririmba ishimwe rya Yahwa. Yahwa, umva gutaka kw'ijwi ryanjye, umbabarire unsubize. Umutima wanjye urakubwiye uti, wavuze uti, nimushake mu maso hanjye. Nuko Yahwa, mu maso hawe ndahashaka. Ntumishe mu maso hawe, ntiwirukanishe umugaragu wawe umujinya. Ni wowe wahoze uri umutabazi wanjye, Mana y'agakiza kanjye, ntunjugunye, ntundeke. Ubwo data na mama bazandeka, Yahwa azandarura. Yahwa, ujye unyigisha inzira yawe, unyobore inzira y'igihamo kubw'abanyubikira. Ntumpe abantera kunkora uko bashaka, kuko abagabo b'indarikwa bampagurukiye n'abavuga iby'urugomo. Mba nararabye iyo ntizera ko nzarebera kugira neza kwa Yahwa mu isi y'ababaho. Tegereza Yahwa, komera, umutima wawe uhumure, ujye utegereza Yahwa.